Nk'uko benshi mwakomeze kumbaza ese ni gute wakora password yawe cyangwa Gmail muri telefone ya Ecosol. No munsi tugiye kuza twigira hamwe ukuntu wakora password burundu muri telefone ya Ecosol cyangwa zino za Airtel Imagine smartphone ikavanamo na email mu buryo bworoshye cyane. Nk'uko kenshi nkunda kugenda mbageza ibintu byinshi kugira ngo nawe ubanze wige byinshi n'ukuntu wajya ubyikora bitagusabye kujya ahandi cyangwa kwifashisha abandi bantu ku buryo watanga amafaranga. Ndagusabye niba uri mushyashya kandi subscribe ubundi dukomeze nkwereke. Password narayibagiwe. So guys, rero nkuko mubibona harimo password kandi yaribagiranye. Uyu munsi ndashaka ngo tugendane step by step mbereke uburyo ki ushobora gukoresha ugakuramo password muri telefone yawe. Murabona ni telefone ikosora ino yo MTN iri kugenda itanga, murayibona. So guys, rero ukuntu ko ushobora gukoresha ukuramo password nakundi telefone yawe urayifunga. Mbere na mbere ukuramo batiri. Wamara gukuramo batiri ukongera ukayisubizamo. Wamara kuyisubizamo murareba telefone yawe ukanda kuri iri tushi iri riyatsa na rino rigabanya volume, iri yatsa n'irigabanya volume, iri yatsa n'irigabanya volume ukabikandiraho icyarimwe, ukandiraho icyarimwe. Ugakanda ukagumizaho ugategereza. Guys, okay, iyo imaze kwaka uhita urekura ku itushi riyatsa, ukarekuraho ukagumya ukanze ku itushi rigira gute rigabanya volume. Murabona aka kantu kajemo ambo. Kakantu rero ko kavamo gute kugira ngo tugere kuri twa tuntu tudufasha kuyiforomata. Ukanda ku itushi riyatsa n'itushi byongeza volume, ukakandaho inshuro nyinshi. Ukandaho inshuro nyinshi utarekera. Nababwiye ngo ukanda rya tushi riyatsa na rino rigira gute, rino ryongeza volume. Ugira gutya ugakandaho ugasa nk'urekera, ugakandaho ukagumizaho ugahita urekuraho ugahita ukana rino ryo hejuru, cyangwa ukagenda uyakandiraho icyarimwe yose ukarabiri nka gutya. Itushi riyatsa na rino ryongeza volume ukandaho urekuraho paka igihe tuno tugambo utuboneye tuje. So guys, rero iyo tuje mukora iki? Iyo tujemo nta bindi uhita umanuka hano handitse ngo wipe data o factory reset, ukahamanura ukahageza. Kumanura rero ubikora gute? Ugenda ukanda kuri runo tushi rigira gute, kuri iri tushi rigabanya volume. Murabona turahageze. Iyo umaze kuhagera uhita wemeza. Kwemeza ukanda kuri iri tushi riyatsa, ugahita umanura hano hepfo kuri factory data reset. Dutegerezeho gato twihanganye. Okay, iyo ya magambo yongeye kugarukamo uhita ukanda kuri iri tushi iri ngiri riyatsa n'ubundi ugategereza. Mu gihe tugitegereza yuko ibyo twakoze byemera, ndagusabye niba umushyashya ntukagende udakanze subscribe. Urabona ko noneho imaze kwaka. None iki se twakora? Kadukomeze ugende ukurikira kuri screen yawe ikimara kwaka nacyo uzakunda none ukanda handitse next. Guys, ndagusabye niba uri umushyashya ntukagende udakanze subscribe kuko ni ibintu by'agaciro. Urabona ko izaka gutyo twananditse Skype. Urabona ko watajemo kwa kundi usanga bagusaba za Gmail n'ibiki none ugiye kwereka ukuntu ushobora kuyikuramo neza 100%, noneho telefone yawe ikangera igakora neza.
tugomba gukonekitaho wifi, telefone ifite wifi, mboka dushyireho wifi. Murabona ko wifi iri available ari Tecno Camon 19 kuko ari nayo ndimo nkoresha. Ndayikonekitaho nshyiremo password. Twihanganye kandi guys, kugira ibi bintu bikorwe neza ugenda step by step. Ure tukanda kuri don't copy. Murabona ko ahangaha batubwiye ko tugomba kugira gute, ko tugomba gushyiramo password ariyo yayindi yari isanzwemo. So guys, rero ahangaha bikorwa bite rero? Ahangaha murayibona telefone yacu, tugiye gushyiramo simukadi, ariko simukadi iriho pin. Turashyiramo simukadi ariko imwe tuba twasizemo ho pin. Nitumara gushyiramo simukadi, murabona ibintu bijemo, turajya dukanda hano kuri emergency. Nitumara gukanda kuri emergency, turahita tuza hano handitse ngo owner information. Nitujya hano kuri owner information, nta kindi turibuze guhita dukanda hano handitse ngo open personal safety. Murabona ko ahangaha bidakunda. So guys, rero nitumara kwinsatingamo yino simukadi, turaba turitseho gakeya. Okay, twongere dukuremo ya simukadi, twongere tuyishyiremo. Okay guys, nimara kugeramo tuze gushyiramo ya pin ya simukadi 1 2 3 4. Duhite tujya kuri aka kantu. Twongera tugaruke ya simukadi tuyikuremo. Nitumara kuyikuramo, simukadi yacu yo nta kandi kamaro kanini bidufite, ni nko kuyishyiramo gusa, isa nkaho ijijisha fone. Nitumara kuyishyiramo tukayikuramo, fone mubonye ko isa nk'isuse nk'iyirodinga, tutadukanda hano hari kuri skip. Tujye kongera dukanda hano kuri skip. Hano tujye kuri, wenda dushyiremo 1 2 3 4. Twongere 1 2 3 4. Dutegereze gato twihanganye. Okay, murabona ko mu by'ukuri urabona ko ibyo twakoze byose bigenze neza, ya password ibashe kuvamo kandi muri iyi telefoni ya ikoso. Urabona ko byavuyemo burundu. Guys, ndagusabye niba uri mushyashya nukagenda kandi subscribe, like ndetse na comment kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Please ubane natwe kugira ngo ujye ubona ibintu nk'ibi ngibi, kandi niba wishimiye video yacu please ntukagende udakaze subscribe, like ndetse na comment. Ciao ciao, tubonane ubutaha. Bye. Yari Idi Amin, bye bye.